abashoramari nabo bagomba gutekereza mu buryo bwagutse. Igihugu cyacu gihora gihamagarira abashoramari kuza mu gihugu, donc abashoramari bo mu bindi bihugu. Ariko njye nkibaza ndi kuki twebwe tudatekereza gushora imari mu bihugu nibura duhereye mu bihugu duturanye. Reka ntange urugero, igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ni igihugu kinini duturanye, gifite abaturage 37 kuri kilometero kare, kandi kinini cyane, tugikubye nk'inshuro zitabarika, sinzi uko zingana. Twebwe dufite kilometero kare dufite abaturage 436 cyangwa 37 kuri kilometero kare, kandi turi agahugu gato cyane. Urumva twe dufite abaturage benshi ku butaka buto, Congo ifite abaturage bakeya ku butaka bunini. Natekereza ndi kuki bafite ubutaka bunini, bafite amabuye y'agaciro, kuki tutabana n'ibihugu by'abaturanyi ku buryo nk'abaturanyi b'abanyarwanda nk'abashoramari b'abanyarwanda bashobora kujya gukodesha ubutaka mu gihugu cya Congo bagahingaho ibi, bagahingaho imyumbati, none ibyo za nganda zacu mu Rwanda zimwe twubatse zidafite icyo zikora. Dufite inga ngo zo gutunganya bivuye mu myumbati zijya zihagarara ngo zabuze umusaruro wabe mukeya mu gihugu. Izibirayi zigahagarara ngo nta musaruro ngo zifite umusaruro mu gihugu, ugasanga n'ubushobozi zakagombye kuba zikoreraho buri hasi cyane ngo kwa umusaruro ari mukeya ngo batanafite naho bashobora kugemura ibyo bakoze. Ibyo bikantangaza cyane. Muzikurwa u Rwanda ni umutima wa Afurika, ndetse tukaba n'umutima urebye w'ibi bihugu byo hagati muri Afurika yo hagati. Urebye isoko dufite mu karere k'Uburasirazuba ukongeraho na za RDC, dufite abaturage nibura barenze 120,000,000. Iryo ni isoko rinini. Dutekereje mu buryo bwagutse rero, abo bashoramari bacu bashobora gutekereza iryo soko uko ringana, kuko u Rwanda rw'isoko ryarwo ni ritoya pe. Isoko ry'u Rwanda ni ritoya. Ndibuka njya kuza mu Rwanda, hari abantu bigeze kumubwira ngo mbigire isoko ryo kugurisha imodoka, n'izi soko ryo mu Rwanda nsanga ni ritoya. Ariko ndebye nsanga tugiye muri Congo n'u Burundi nabyo tukabireba nk'isoko ryacu nk'abanyarwanda, ugakora ibintu hano mu Rwanda ariko utekereza ko uzabigurisha no muri ayo mahanga yandi. Isoko ryacu ryakwaguka nk'uko nabivuze, isi uyu munsi yabaye umudugudu umuntu ashobora kugurisha ibyo afite ahantu hose. Ngatekereza ko abashoramari bacu bagombye gutekereza muri ubwo buryo bwagutse, ntibatekereze gusa muri uko gutekereza gushora imari mu gihugu ku isoko ni ritoya, ariko bagatekereza no mu bihugu duturanye. Hari amabuye y'agaciro. Mu minsi yashize numvise abantu bavuga bati ngo urwanda rwubatse urwanda rw'amabuye y'agaciro, kandi nta mabuye rufite, buriya bazajya kwiba muri Congo. Njye mbora nibaza, kandi bamwe bavugaga ari n'abanyarwanda, kuki nk'abanyarwanda iyo utekereza negativoma, iryo jambo ry'ikinyarwanda mubabare naribuze, iyo utekereza negativoma kenshi birakwafekta, dore ntugire icyiza utekereza. Njye barwubatse ahubwo icyo natekereje naravuze nti ahubwo se ni ngombwa ko abantu biba amabuye y'agaciro, kuki batayagura mu buryo bunyuze mu mucyo, bakayagura bakayazana bakayashyira muri urwo ruganda rukayahindura, kuko rukagira icyo ruyahinduraho none agashyirwa ku isoko. Kuko icyo gihe iyo wongereye, iyo hari transformation yabaye, icyo gihe uba wongera agaciro bikazamura n'igiciro, bigatuma hari amafaranga menshi yinjira. Urumva ibyo bintu niba tubiguze muri Congo tukabizana bigakorerwa iwacu mu Rwanda, bitanga akazi none ukongera bikagenda igihugu kikagira ibyo cyohereza hanze ku masoko yo hanze. Murumva icyo gihe ubukungu bw'igihugu burimo buzamuka, imibereho y'umunyarwanda ibirimo izamuka. Ubu irebye icyo na igitekerezo nashaka guha usibye abo bashoramari, ariko ugomba kubifashwamo n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Nuko urabona igihugu cyacu iminsi yashize mbere barashyize imbaraga mu kubaka amahoteli mu bintu bya turisimu. Iyo sekiteri navuga ko ifite ikibazo, kuko turi mu marushanwa muri competition n'ibindi bihugu bya Ethiopia, bya Kenya, bya Tanzania, binafite na za parike cyangwa amahoteli wenda arenze ibyatsi. Na cyorezo cya COVID cyaje kinagaragara ko gushora imari nini hari ahari ikibazo gikomeye, kuko ubu hari harashowemo amafaranga menshi cyane. Ndibutsa ko nk'umwe y'indi gihugu cyafashe hagati ya 2014 na 2016 70% yose yashowe muri ibyo bya mahoteli, ku gutekereza uburyo hazajya hakoreshwa inama mpuzamahanga mu bihugu byacu, ibyo by'abakerarugendo. Ariko nyuma COVID yaraje byose ibikubita hasi. Ni sekiteri irimo igihombo gikomeye cyane, kuko kugira ngo abantu bazanzanza mu cyari ikibazo. None ngatekereza nkavuga nti COVID duhaye isomo.
niba izo sekiteri igihugu cyacu cyari cyarashoyemo amafaranga kinasaba abashoramari gushoramo amafaranga bigaragaye ko ari icyorezo gishobora kuza kikabikubita hasi abantu bagahumba neza guhaguruka bikaba ikibazo dukwiye no gutekereza gushora amafaranga muri biriya navugaga mu kanya bya transformation nuko ibintu by'ibihingwa abantu bagashyira imbaraga mu buhinzi ari hano mu gihugu cyacu ndetse ari no gukodesha ubutaka mu bihugu duturanye kuko Kongo nabivuze ifite ubutaka bunini kandi budahingwa kubera abaturage abari benshi batuye ku butaka butoya bakeya batuye ku butaka butoya ariko twe tukaba abantu bakodesha ubutaka tugahingayo tukezayo byinshi tukabizana inaha ngaha bigahindurwa none bugasubizwa kuri ya masoko ayo yo mu karere ndetse no hirya no hino donc ni ibintu ntekereza abashoramari b'igihugu cyacu n'abazi b'igihugu cyacu kuko birasaba diplomasi birasaba ko igihugu cyacu kigira umubano mwiza n'ibihugu duturanye aha naho navuga ko ari handicap ikinyarwanda sindi bona ijambo donc navuga ko ari ikintu kibangamiye iterambere ry'umunyarwanda kuba uyu munsi ibihugu byose duturanye nta na kimwe tubana byose turareba na yimwe imipaka yarafunzwe ni ikibazo gikomeye ku gihugu cyacu ubuyobozi bw'igihugu cyacu bugomba kwiga uburyo diplomasi neza amarembo bakayafungura tugakorana ubuhahirane kuko u Rwanda twenyine twifungiranye oya ntabwo umunyarwanda ashobora gutera imbere wenyine ntabwo bishoboka nabivuze isoko ryacu ni ritoya ubushobozi bwacu buracyari buhasi birasaba ko dukorana n'ibihugu duturanye ndetse tukareba no hirya yaho birasaba rero ko ubuyobozi bw'igihugu cyacu urari igiherega biba ngombwa kunaca bugufi ugaca bugufi mu nyungu zawe mu nyungu z'abaturage ugaca bugufi ariko ukabana neza nibyo nange ntabwo nemera kubanga rubinsi na gufi uri wese acaho uko ashaka ikoma ariko tugeze diplomasi nziza ntekereza ko dushobora kubana neza n'ibihugu duturanye bityo iryo shoramari navugaga rigomba gukorwa mu buryo bwagutse ikaba ryashobora gukorwa kugira ngo umunyarwanda ashobore kuzamuka imibereho y'umunyarwanda ishobore kuzamuka dushobore kubaho neza mu gusoza rero ndagira ngo nibutse ko kubaho neza ari twe tubifite mu ntoki zacu nk'abanyarwanda tukagomba kumenya ko tugomba gutekereza mu buryo bwagutse tugomenye ko tugomba kubahana hagati yacu nk'abanyarwanda tukagira ubuyobozi bushyize imbere inyungu z'umuturage bagashora amafaranga mu guha abanyagihugu ubumenyi bukwiriye umuturage akamenya ko agomba gukurikiranira gufire ishoramari ry'abanyarwanda bakoroherezwa mu mikorere yabo kandi ishoramari ridatekerezwa mu buryo bwagutse murakoze urakoze cyane madamu Twari ku kiganiro utugejejeho cy'uburyo abantu bashobora kwiteza imbere imibereho yabo igahinduka ikaba myiza kugeza kuri ubu ngubu dufite abantu benshi badukurikiye harimo abagiye babaza ibibazo bitandukanye ariko hari abo dufite kuri Zoom nagira ngo niba batwumva hari abashaka kugira icyo bakubaza bakubaza ndabona harimo nk'uwitwa Ndayishimiye Jean Claude abaye afite ikibazo yakikubaza hanyuma tukareba na Mandela niba hari ikibazo afite akakikubaza ngira ngo niba hari ushaka kubaza arafungura mikorofone hanyuma narangiza akubaze kugira ngo tubone uko twerekeza kuri YouTube abariyo hanyuma tuganire nabo ngira ngo Ndayishimiye niba utwumva ushobora kubaza ikibazo cyawe hanyuma tugakomeza ya ngira ngo wabaza embaje nje ntinze kwese ikibazo cya connection cyagiye cyanga ariko ibice yambashije kubyumva ikiganiro atugejejeho ibice numvise n'ukuri ni byiza cyane kandi aragenda arasa ku ntego pe aragenda arasa ku ntego kandi njyewe ndabarisa urubyiruko special kuko ndacyari urubyiruko watubwira aho uri aho uherereye n'ubwo muri iki gihe nari mvuze ntiwatubwira aho uherereye niba atari ibanga kuko n'ubundi ngira ngo ntacyo bitwaje
Oya ntacyo njyewe nitwa Ndayishimiye Jean Claude nk'uko mubibona njyewe ntuye mu karere ka Muhanga ubu niho ndiho ndi kubarizwa yego ndi umusore ariko ikibazo nyine nashaka kubaza Madame Ingabire ni uko ikibazo kijyanye n'urubyiruko urubyiruko muri iki gihugu nirwo tubona ko arirwo rwinshi nirwo rugize umubare mwinshi w'abaturarwanda ndibaza kandi iyo urebye mu rubyiruko ubona nta mirimo ihari ifatika ruri guhangirwa cyangwa se iri kuboneka kugira ngo urubyiruko rukore ikindi n'ibi ngibi bavuga byo guhanga umurimo ngo umuntu ngo nimuhange imirimo mu by'ukuri ndi umwe mu bantu bagerageje guhanga imirimo ariko ukabona imirimo y'iki gihe ni ibintu bisa n'ibyanga rwose nta nubwo bipfa gushoboka biterwa n'uriwe cyangwa icyo gicyo mu by'ukuri dukoresheje reality hari iri hanze ahangaha rero ndagira ngo mbaze nyakubahwa Ingabire niba bishoboka mu by'ukuri mubona urubyiruko twebwe hakorwa iki kugira ngo byibuze wenda agire igihinduka ku buzima bwacu kubera ko nta muntu wenda nubwo wenda hari icyorezo cy'iyi covid ariko ntago nta urubyiruko rufite avenir ejo hazaza ikindi narebye ku bintu bijyanye na n'intuze n'abantu bicirwa ukabona abantu aho bakoreraga cyangwa se ibyo bakoraga bivuyeho birazimye dufata urugero nimba hariho imodoka wenda zifite abakomvuwayeri ukabona wenda bashyizeho ibyuma bibara amafaranga cyangwa se bifata amafaranga ba bantu ntabwo habonetse akazi bajya gukora ntabwo babonetse n'icyo bajya gukora ba bantu bavuyeho baragiye ntumenye ngo bagiye he cyangwa se bagiye gukora iki cyangwa bagiye mu biki icyo gihe nabyo nabyibajijeho ndavuga se bari abantu bajya he mu iterambere ry'urubyiruko cyangwa kuko abenshi bari n'urubyiruko bari abantu siho hahandi bazavuga wenda amabandi yabaye menshi cyangwa se abandi iterambere ry'urubyiruko niho handi rigenda rijya hasi wenda sinzi icyo wenda bo bateganya cyangwa se icyo batekereza kuri icyo kintu ikindi muri iki gihe cya covid narimo numva kare bavuga ku bintu byerekeranye n'imisoro iki gihe urona iyi periode yose ya covid ni nk'aho abantu batakoze ariko noneho hari abashyiriweho ibihano abandi barimo baranabikurirwa abenshi nabo bose bavuze ko bagomba kubikurirwa ahubwo se nabazaga kuko mu gitekerezo cyane numvaga ko bishobotse nimba wenda mu bitekerezo bihabwa leta cyangwa se mu buvugizi dukora muri leta iki gihe cya covid ahubwo se murumva hari umuntu yakabaye anasoreshwa kuko ni bya bindi n'ubundi bikomeza gutsindagira iki imibereho myiza y'abaturarwanda nimba wenda umuntu atarakoze cyangwa se yarinjije n'utwo duke bakavuga bati wenda wowe ugomba kugira ute ugomba gusora wenda bya bihano kuko bivuyeho ni byiza ariko se bya bihano niba bivuyeho na wa musoro uriyo urakomeza ubeho ariko bya bihano nubwo bitariho urumva n'undi ntacyo agize ate ntacyo aramuye urumva ari utwo nkatunga he nari numvaga twihutirwa nashakaga kuvuga wenda utundi ndaza kongera nkongeraho dukeya utaragenda ariko niba bitanyemereye nakubaza wambwira icyo wari warakoze umurimo wari warahanze ni uwuhe nari narakoze umurimo ujyanye n'ubucuruzi bw'akabari washyizeho akabari aha yabyumvishe rero araje araguha igisubizo wenda gatoya nanjye mbarije rimwe wenda hari n'abo ndibubarize batandukanye badukurikiye nuko mbere yuko tugera ku bindi bibazo bitandukanye twakire icyo cya Jean Claude Ndayishimiye n'ibindi bitandukanye ndabona hari n'abandi bari gukomeza kutujoininga ariko nagira ngo nkubaze gatoya ku wayikomojeho ni inkuru yasohotse mu kinyamakuru igihe ngira ngo ku itariki 15 z'ukwezi kwa cyenda muri 2018 bwo wahawe imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika niba nibuka neza hanyuma imyaka ibiri irashize nk'uko wabigarutseho wavuze ko wagerageje gusoma iyo nkuru ugasanga ahubwo wavuze ko ari nko guca intege ariko hari ibyo bavugamo
ngira ngo n'abadukurikiye muri kano kanya babasha gusobanukirwa haraho bavuga ko wakomeje n'ubundi kwitabaribu ikubaza n'ubundi ku myitwarire itari myiza mu wasohotse ukagira nagira ngo ibyo bintu abantu badukurikiye bave mu rujijo haraho bavuga ko bakubaje wagiye ugarukaho ariko noneho ubu ngubu ushobora kubivuga n'abantu wenda bakavuga bati reka natwe tumwibarize ibyo yaba yararimo ese ni biki bavuga ubundi kuba waragiye witaba byo birakubangamira hanyuma niki ubona bavuze muri iriya nkuru ariko ikemeranya nacyo okay murakoze ubwo sinzi niba nahita nsubiza cyangwa niba waye dusubiza wenda turakomeza n'ibindi bibazo kuko muri comment naho harimo ibibazo byinshi ariko wakomeza n'ibyo ngibyo nta kibazo hanyuma tukaza gukomeza n'ibindi nyuma reka mbere ku cyawe ngo mu munyeshuri w'umuswahera ku kibazo cyoroshye na ibintu banditse na navuga ko ari propaganda gusa baba barimo bakora nabivuze inkuru nashatsemo ikintu gifatika kirimo ndakibura kuko naragiye muri rivungira ngo n'umuntu agiye kuri Twitter yanjye no kuri Facebook yanjye uko najyagayo narabyandikaga nibyo nabazwaga narabivugaga kuko njyewe ibyanjye nkunda ko biba ku mugaragaro ibyo byiza nibyo bimpa amahoro kuko mba ndageza ko ntawuri gutekereza ko hari ibindi byinshi inyuma donc ntacyo nakurirwa mvugaho ibyo ribu yagiye ivuga kuri biriya bitero byo mu Kinigi basanze ntabihari ivuze ngo ribu yaje kunsaka nibyo yaransatse ku itariki ya 13 z'ukwa gatandatu computer telefone byose barabitwara baracyabifite ikitwa urupapuro cyari hano byose barabitwaye ndacyatekereje ko bazabinsubiza ariko nta icyo kuvuga ngo myitwarire mibi donc usibye gusebanya gusa ikintu nanakunze maze iminsi mbwira abantu bansebya bagerageza kunyagisha abantu nabwiye ngo urwo rugamba bararutsinzwe kubera ko na comment nyinshi nabonye abantu bose babataka ariko atari ko se mwabaye muti ibyo bintu mwirirwamo ni ibiki ibintu cyo umuntu mukunda kumubeshyera donc ni cyo navuze nta abanyarwanda dutumwanya mu bintu bitatwubaka tugata umwanya mu bintu by'ubusa ugasanga igihe cyo kwandika inyandiko zituma abantu bungurana ibitekerezo igihe cyo gutuma bakujijura abantu ugasanga turandika inyandiko nk'izo zidafite icyo zimara ntabwo ari cyo kintu nagitindaho kuko naba nanjye ndimo gutegeye nkabo ndashaka gusubiza ndayishimiye aravuga ati ese tuguhanga umurimo nk'urubyiruko imirimo twahanganiye iyihe avuga ko yahanze akabari ntibyakunda wenda sinzi impamvu akabari katakunze niba ari ukubera igihe cya covid kakaba karahagaze kubera igihe cya covid ariko ntekereza ko urubyiruko imirimo nabivuze kuba dukeneye twagombye kubibyaza amahirwe ni ukuvuga ko hagombye kuba hari ikigomba gukorwa kugira ngo tuve muri ubwo bukene nyine niba tugomba kuva mu bukene kubera ko dukennye ni amahirwe kuri twebwe kuko dufite ibyo dukora kugira ngo dushobore kuva muri ubwo bukene dukiri ikibazo ni ukumenya turabikora dute turabikorera hehe donc naho ngo abantu bagomba kureba ushobora gushyira akabari ahantu par exemple abantu udashobora kubona abakiriya benshi kuko na mbere y'uko ukora umushinga ugomba kubanza kwiga ukavuga ati ese uyu mushinga ngiye gukorera aha hantu ese urashobora ibyeri sinzi bari sikoro washyizemo niba ari mitsingi cyangwa niba ari iki donc ese abantu ahantu nshyize akabari abantu bahatuye bafite ubushobozi kuko umuntu agomba kureba umushinga wawe aho ugiye kuwukorera nibyo byo mukanya navugaga tugomba kwiga isoko donc ugiye gukora ikintu ugomba no kureba rya soko isoko ufite ryaho ugiye gukorera iki kintu ese soko rirahagije isoko waryize neza mbere yo kujya gushoramo kuko hari igihe ushobora gushora ahantu icyo uhashoye mu by'ukuri nta bakiriya bahari nibyo mvuga isoko ndo ngomba kubanza kwiga isoko ukavuga uti ese iri soko abakiriya barahari bafite ubushobozi ese ibimbazaniye barabikeneye kuko niba ushize ahantu hari akabari hari abantu benshi batanywa inzoga par exemple cyangwa se bafite ubushobozi buri hasi nyine ibyo ni ikibazo gikomeye ntabwo uzabona abakiriya akabari niko azakunda bizahagarara ndo biri muri ibyo bintu tugomba niho hahandi mvuga hari ubumenyingiro ubuyobozi bw'igihugu cyacu bugomba guha abantu ibyo bintu bakabariza umuntu akajya gukora feri azi yuko yabanje kwiga isoko atari kuvuga gusa ngo mfunguye akabari nshyizemo byanifizemo iki utabanje kureba niba ako kantu iryo soko rihakwiriye ndumva aricyo ngicyo nagusubiza uvuze ku kibazo cy'imisoro ngira ngo wanagisubije ubwabwo kuko wavuze uti hari abantu bambuwe imisoro
bacwe imisoro bashyirirwaho n'ibihano ariko birimo biragenda bivaho ntekereza ko wenda ibintu bya technology no wenda bikibazo haba hari uburyo biba biri automatique mu mashini za Rwanda Revenue ku buryo wenda abantu bashobora kuba bahita basora bagatanga imisoro bakagera gute ariko noneho nyuma baga wenda nyuma Rwanda Revenue ikagenda ibona ko hari imisoro yagiye ifata kandi itagombaga kwifata kuko ntekereza ko mu byo bari bavuze no mu byo nari nanditse nsaba mu gihe cya COVID nuko je soma twasabaga yuko mu by'ukuri abantu batagombye gusora ko abantu bagombye gukurirwaho imisoro ndetse abandi kagabanywa kugira ngo abantu nyine nk'uko bavugaga ubucuruzi bushobore gukomeza ntekerereza rero ko nk'uko bivuze Rwanda Revenue igomba kuba icyo kimirimo gikosora ariko hari abantu bata bagisabwa imisoro cyangwa baciwe amande ntekereza ko babisobye mu Rwanda Revenue baragiranye abantu benshi bari bavingije icyo kibazo nyuma nkababaza bagiye bambwira ko Rwanda Revenue yagiye bandikira hanyuma ayo mande bari babaciye akagira nasabye ko mu by'ukuri nta abantu bakora bagabanyirizwa wa musoro batanga ku mushahara wabo kugira ngo nibura bashobore kugira ubushobozi bwo kugura bwo guhaha kuko Chris bagize ubushobozi bwo guhaha wa mucuruzi nahoze mvuga uri mucuruzi umunsi adafite umugurira kubera ko nta bushobozi buhari bwo kugura icyo gihe nawe aracuruza nandayishimiye akabona umugurira ka mitsingi mu kabarike noneho ubintu bugakomeza ariko iyo leta isabye umusoro muremure bica abantu benshi intege ubushobozi bwo kugura bukabuke kandi na leta ikagira ibyo njye nkunda kubijyaho impaka n'abantu benshi abonesha bavuga bati leta icyo imisoro myiza ariko njye nsanga iciye umusoro mutoya no kugabanyije uwo musoro simvuga ngo ukureho iwugabanye iwugabanyije kabona amafaranga makeya ituma abantu bagira ubushobozi bwo guhaha baba ndi bacuruza ubushobozi bwabo nabo bukiyongera bagacuruza byinshi bigatuma basora menshi kuko ushobora gushaka ko basora menshi ukayabura kubera ko bacuruje bikeya ariko wasaba washaka ko basora make bagasora menshi kubera ko bacuruje byinshi ndio kugira impamvu ndi mu bemera yuko umusoro urukuye kugabanywa kugira ngo abantu bagura bashobore kugira bashobore kuzamura mbese ubushobozi bw'abaguzi kandi nge nsanga ubushobozi bw'abaguzi bwiyongereye nibwo abasora menshi n'abasora donc menshi no kuvuga simvuga ko niba umusoro ari 18 bakawugabanya bakawugira 8 icyo gihe kubera ko azasora makeya no kuvuga ko azasora menshi kuko azaba yaguriwe na benshi kuko aya mafaranga 10 bagabanyije ku musoro atuma ibiciro bye bijya hasi byajya hasi bigatuma undugura noneho yongera nawe ibyinshi yaguraga noneho bigatuma agura henshi akagura byinshi abasoro bakaba benshi kubera ko arimo basora makeya kandi ugura afite amafaranga leta iba yigomwe ibi yashyize muri wa muguzi noneho wa muguzi akagura byinshi bigatuma babandi aguriye nabo basorera leta menshi no kuvuga leta yagabanya 8 rya 10 rikajya muri ba bantu muri ba bantu bagati leta ya recupera mu bawo imisaba uri hasi kandi ne babyumvikana okay murakoze ngira ngo hari abandi bari kubaza hano wenda umuntu yanyarukira kuri YouTube akareba yitwa Dromani yitwa Tikomerateo undi yitwa Dite Mbabazi ati haleluya abana bashimaga ku kiganiro cyaje wenda twingiye hepfo gatoya mu bibazo harwanditse ati se ese umva uzigera ukorana na FPL icyo ni ikibazo babajije ngira ngo urajya ubinota ubu ngo arabajije ati se urumva ukorana na FPL abarimo batujoininga rero bagerageze gufunga mikorofoni zabo kugira ngo tuze kumvikana neza cyangwa se ndajya nzibafungira hari ariko ni byiza hari nka Stani banga mwabo Stani Sizirasi araza kudufasha wenda mukanya araza kubaza turabaha umwanya mongere mubaze ariko ubu ngubu twari tunyarukiye ku bitekerezo biri guca kuri YouTube aho uyu nguyu avuga ati umva uzashaka gufatanya na FPL undati atinze ariko nibyo twatinze kandi twiseguye rwose mutubabarire kubera impamvu z'ikoranabuhanga undati numvise amakuru ko mu Rwanda hari demokarasi ihagije ukurikije ibihugu duturanye kandi ngo burya demokarasi burya ngo demokarasi bizatandukanye cyane kuko ukurikije ibihugu ntibyatandukana cyane buri ukurikije ibihugu araseka ati ha nabyumvise kuri radio flash
ndati ndabona byakunze ndati murakoze cyane kuza mbere na mbere bashimiye ko mwadusezeranyije kuza uyu nawe yashimaga ndumva nta kibazo kirimo ndati mudusuhurize uwo mubyeyi mwamutubariza muti inkoni y'urugomo rukorerwa abanyarwanda rwarwanywa bite abaturage batabangamiwe na leta niki wakora ngo ubutegetsi bw'igisirikare buve kumirwa ku miryango y'abantu nago nikumva ikibazo ashatse kuvuga ariko burari nko kuvuga ati wenda niki cyakorwa kugira ngo ubutegetsi bw'igisirikare buve ku miryango y'abantu wenda bu cyangwa se buhinduke wenda bujye ku basivile nta wamenya niba ari byashatse kuvuga ariko ibyo nibyo nongeye ho kuko ibyanetse byo ni ku miryango y'abantu unandika ati mwiriwe ingabire we undati ingabire vitwari komera undati igihe nikigera cyo kubaza ibibazo umutubwire igihe cyageze rwose mu byandika hano mu byandika nagiye nshyiraho n'uburyo mushobora kwinjiramo kuri Zoom mukabaza murebana nabyo birashoboka mwakinjiramo nabahaye username na password mushobora kwinjiraho hanyuma mukadukurikira undati mutubwire duteze amatwi urakoze cyane yitwa Sibomana Théogène undi ni Mutabazi Patrick yavuze ati ibyo muvuga ni niba ari byo koko wowe innovation wazanye mu gihugu ni iyi ubwo ngira ngo urajye ubyandika uraza kubisubiza undati turabakurikiye madame Victoire uwo ni uwitwa Jean Muhire undi ni Gitembe Xavier ati nyamara Victoire arimo gutanga umusanzu ukomeye kuhazaza habanyarwanda waduha nka ba Victoire 10 mu gihugu demokarasi isesuye yasesura mu gihugu tukava mu heza nguni undati ni izina ni RBUF yavuze ati igihe birababaje kubona abanyamakuru nkabo Eric Technicie yavuze ati buri jambo ryose uvuze ni ingenzi ku baturage ndatanga inyunganizi urangije nyakubahwa Victoire inyunganizi rwose waza kuyitanga undi yanditse ni Mutabazi Patrick ati mu byukuri niba utanga ibitekerezo byiza byugerageza unabishire no mu bikorwa ngira ngo ahubwo aratubwira niba afite ubushobozi bwo gutanga kubishyira mu bikorwa undi nawe yitwa Nibanga Mwabo Stanislas we tunamufite no kuri Zoom wenda ashobora kuza kubaza yanditse ati ati ni Mutabazi Patrick niba ushaka gushima ishyaka bakagufunga urumva watanga umusanzu gute ushaka niba ushaka gushinga ishyaka okay ni ugushinga ishyaka ati niba ushaka gushinga ishyaka bakagufunga urumva watanga umusanzu wo kubaka igihugu gute undi yitwa Safrat 2020 icyakorwa ngo iterambere mu gihugu cyacu rigerweho nuko abayobozi b'inzego zibanze na polisi bahagarika guhohotera rubanda bakababuza amahwemo babakubita babambura ugerageje kugira icyo akora bakamwambura undi aravuga ati uravuga ukuri okay undi na undati ni perezida w'ishyaka rya Darufa umurinzi ati ndakumva cyane rwose ariko se iyi no violence ko mbona FPR ititeguye kuyireka Patrick Mutabazi yagarutse arongera ati banga mwabo si ngombwa n'amashyaka si ngombwa n'amashyaka umusanzu wawutanga udashinze n'ishyaka ubwo ndashinze n'ishyaka ati wowe urasetse ari ngombwa kutuma comment zose ra wenda ndajya ndeba ni nyinshi reka ndebemo nkeya ngira ngo wenda nk'uyu nguyu yavuze ati ni Salemani Janabo yavuze ati the challenge faced by the Rwandan are poverty ignorance and injustice yavuze ati wenda challenge abanyarwanda bahura nazo cyangwa se ibyago abanyarwanda duhura nabyo nuko mu bukene ubujiji ndetse n'ubutabera donc kuba hatari ubutabera injustice Stanislas
bo ngira ngo wabusubije ibyo ngibyo ariko reka dusome ningiye uyitwa David Washington ati nibihugu bifite uwo mutungo bimwe ni inyungu yacu rero nta kuntu wakora ibirenze ibyo FPL irimo gukora undi ntiha bose Théogène yavuze ati yewe ibyino biragoye nugerageje gukora ibye bamukubita hasi bakoresheje imisoro tudafite ariko buranye tudafite yashatse kuvuga ngira ngo wenda wasubiza ibyo ngibyo uhere kuri cya kindi cya wa wundi wakubwiye ati wumva wakorana na FPL akaba ari cyo heraho ibindi niba wabyanditse nabyo uraza kugenda ubisubiza mbo abantu bamaze iminsi bakimbaza icyo kibazo yagisubiza hamwe n'icya kabiri cyo wavuze ati se hari demokarasi ihagije demokarasi mu by'ukuri ni urugendo rurerure iyo hano hari demokarasi cya mbere harangwa n'uko hari amategeko kandi abantu bose bakuriza amategeko mu buryo bungana amategeko agena uko inzego z'ubuyobozi z'igihugu zitandukana inzego z'ubuyobozi bw'igihugu ndavuga ubucamanza ubutegetsi nyubahiriza tegeko n'ubutegetsi nshinga amategeko nuko kuvuga parlement hanyuma na gouvernement hanyuma n'abacamanza na justice aho hantu nicyo kintu cya mbere hanyuma izo nzego zose zagomba kureba ko amategeko yubahirizwa hari abashinga amategeko hari abagomba gukora ku buryo bubahirizwa hari n'abagomba kuba barinze amategeko atakubahirizwa agashobora kuba haba nyine imanza iyo rero izo demokarasi rwo rugendo ibyo nabivuze kare mu kiganiro ngitanga mvuga nti urugendo dufite ni ukugira ngo twubake igihugu kigendera ku mategeko donc iyo cyo tukira aho izo nzego zitarisobanura neza ngo zikore neza ziba ari ikibazo rero navuga umuntu ambaje ati wakorana na FPL niyo minsi yashize abantu barakimbajije bamwe bavuga bati ngabire rero ubutse cyangwa ageze ati njye politiki ngira ngo abanyarwanda tumenyere ni politiki nyine iri muri demokarasi bigenda gute muhaba ari amashyaka menshi buri shyaka rifite umurongo waryo wa politiki bigenderaho dufite ibyo dushyize imbere ibyo byo mu ntambwe wayo n'abo politiki baricara none bwo ngo ikintu aba ari mirongo muba mufite muba mukomeye mukavuga muti mirongo twebwe tujye muri group sample niyo tugomba gushyira imbere muri konyumva yego turakumva komeza rwose nta kibazo donc iyi mirongo niyo tugomba gushyira imbere none bishaka bakagira imirongo bumvikanaho ya politiki none iyo politiki akaba ariyo bahurizaho bakabatanisha kandi uyu munsi mu Rwanda ntabwo ariko bikora uyu munsi dufite ishyaka rivuga ko ari moteur donc FPL kavuga ati ndi moteri hanyuma andi mashyaka yose akaza agashyira mu bikorwa politiki ya FPL njye rero ibyo bintu byangora kuko icyo gihe hafite aho kugira ngo ushinge ishyaka ryanjye nagenda nkajya muri FPL kuko niba ngomba gushyira mu bikorwa politiki ya FPL nuvuga ko icyo gihe naba ndi mu Rwanda ishyaka FPL nakwinjira muri FPL ntabwo nashyiraho ishyaka ariko FPL ivuze iti turicarana wowe izo principe zawe uko ari eshatu kugira ngo umuturage agire ijambo mu bimukorerwa kugira ngo umunyapolitiki atange ibitekerezo bye nta mpamvu kugira ngo ubukungu bw'igihugu busarangamye uturere twose tw'igihugu iyo mirongo turaharanira ko politiki tujya gushyira mu bikorwa izabigeraho ibyo bintu icyo gihe twakorana kuko nabavuga ni ya politiki nshaka gushyiramo irahari tugenda uko FPL wende kavuga iti natwe dufite ibi donc iyo mirongo migari tukayumvikanaho umwe afite icyo yazanye n'undi afite icyo yazanye mukabishyira hamwe politiki mukashyira hamwe kuko ahandi hari demokarasi iyo manda irangiye niho mujya imbere y'abaturage mukambwira muti twese twabasezeranyije kwitarambere tuzarigeza kuri hose none dore hamwe dore ibyo twakoze ni ibi ko umuturage agira ijambo tukerekana ko hari ibyagiye bikorwa donc uko abantu bagiye donc icyo gihe bikagaragara koko ko ibyo bintu byakozwe abaturage nabo bakabonaho bahera babaha amanota banavuga bati ubutamushaka kongera kutuyobora cyangwa iki ariko uko biri uyu munsi kugira ngo ngende nkore nk'uko amashyaka dufite mu gihugu kuko dufite amashyaka dufite za PL dufite za PSD dufite ayo mashyaka yose ariko sinjya nyumva hari nigera nibagirwa kwaba kudora twumva FPL gusa nuko ngiye bakamira ngora kandi kumira ubanza byagorana nabyo donc habaye nk'iyo twageze muri ubwo buryo bwo gukora buryo abantu bumvikana ku mirongo migari bagiye gukoraho bakayihuriza bagiye bashyira mu bikorwa byakunda ariko ari kugenda bakamira nk'uko mbona bamize abandi ntabwo kuri njyewe ntabwo byakunda ntabwo byakora icyo wavuze cy'umuntu wavuze ibintu by'ubutegetsi bwa gisirikare ntabwo nashoboye kucyumva utacyumvishije nanjye sinacyumva ngo icyo mvugaho hari uwavuze ngo mbese ni innovation nazanye ni iyihe
arabona se ntari muri innovation yo gutoza abanyarwanda kumenya kugira deba badahanganya badateranya amabuye badatukanye deja nayo ubwayo ni innovation kuko ni ikintu tugomba kwiga abanyarwanda tugomba kugera kumva ko nk'abanyarwanda tugomba kubahana mu bitekerezo byacu binyuranye tukumva ko ibyo bintu bishoboka tukemera ko ari naho hazava imbaraga nge ni nacyo nshyizemo imbaraga nawe naza n'innovation nundi azana ikintu buri wese azane mu ruhande rwe naho ufite imbaraga twubaka igihugu cyacu ngira ngo kuri Zoom dufite abantu basabye ijambo harimo Tom Ndahiro ndabona ari gusaba ijambo twamuha umwanya akagira icyo akubaza hanyuma tukakomeza ikiganiro cyacu uyu munsi turi kuzihiza umwaka uyu munsi ni umunsi mukuru wa demokarasi Tom Ndahiro rero tuguhaye umwanya bibaye byiza wafungura kamera hanyuma ukabaza ikibazo cyawe numva ntacyo byaba bitwaye twaguhaye umwanya kamera ni idafunguye amajwi yo uvuze twakumva n'abadukurikiye bakumva alo yego twakumva rwose Tom Ndahiro twaguhaye umwanya ndabona atari itegura hari twabaduhaye undi ntacyo wabuhaye undi niba hari waha ijambo undi ndayishimiye yarashatse kongera kubaza harimo hanyuma turi kumwe na Nigena nawe Nigena niba ariko we ntabwo yamanitse twaha ndayishimiye hanyuma Tom Ndahiro naza kubona ibyuma byo byamukundiye araza kongera adusabe umwanya turaza kongera tumumuhe hanyuma twaguha umwanya ndayishimiye hari icyo ntabwo wanyuzwe murakoze cyane hari akantu gatoya nashaka kongeraho mbuze kubya yaravuze kuri biriya bintu mbuze avuga ngo ushobora kuba waragashinze ahantu hatariho cyangwa se waragashinze wenda ahantu udashobora kubona isoko ry'ibyo ucuruza ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko icyo atari cyo kibazo kuko ahubeho uburyo bwo korohereza abantu gushinga business ese urorohereza umuntu gushinga business nimba umuntu amara iminsi itatu cyangwa ine ashinze business warangiza ugahita ukagenda ukamwaka ipatante y'ibihumbi 15 cyangwa 20 ukamwaka amafaranga wenda y'umutekano tukawugura usibye ko wenda nabyo ari ikintu mbona wenda sinzi nimba ari icyo muvugaho kuko nimba umuntu ashobora kugura umutekano mu gihe cy'amahoro kugira ngo ushobora gutanga amafaranga y'umutekano buri munyarwanda wese utuye muri iki gihugu atanga amafaranga y'umutekano ibyo nabyo hari igihe tubyibazaho ugasanga ni ikibazo nimba tutari mu bihe by'intambara umuntu agatanga amafaranga utamenya ngo nawe umutekano kandi wenda ntihabeho nimba wibwe nk'ikintu runaka bakaba batakikwishyura ibyo mwebwe mwumva atari nko wenda kubangamira bamwe cyangwa se wenda kutaba feya mu kintu niko mbyita bo ikindi ntago ari uguhomba kubera nabyize nabi cyane nabishinze nabi n'imbogamizi zigeze zimeze nka gutyo imusoro hato na hato ibiki hari kubitaho ibishingwe hikubitaho umutekano hikubitaho patente w'ukwezi mbese ugasanga hariho imisoro utamenya ngo iyi misoro yakabaye inho koko cyangwa niyo koko ya nyayo ni icyo ngicyo gituma imishinga imwe isa n'ihagarara cyangwa se urubyiruko rusa n'urushinga akantu ariko agahita kagira gute agahita kagwa ikindi hari ibintu bijyanye n'urubyiruko iki gihe hariho ibintu bijyanye ngo na BDF kuguriza urubyiruko rugashinga imirimo ugasanga urubyiruko rurashinga utuntu kwihangira imirimo binyuze mu nguzanyo ya BDF ariko mu by'ukuri wareba iyo nguzanyo ugasanga irimo amananiza nimba umuntu akubwiye ati ndakuguriza 500,000 ariko urabanza uzane ingwate urebye nko mu rubyiruko rw'iki gihe twe nta ngwate usanga nta rubyiruko ufite ikibanza nta rubyiruko n'ugifite wenda
agifitiye iwabo hepfo asangiye na bene wabo nk'abane batanu batandatu ugasanga nta n'ikintu kiriho cyangwa se ntibanayemera mu by'ukuri iyo ngwate ya BDF ku rubyiruko rushaka kwihangira imirimo nimba kuko bashaka gutanga amafaranga yo kugira ngo urubyiruko rwihangira imirimo akuweho noneho wenda hakashingwa uburyo bwo guhuriza urubyiruko noneho rukazamura izo business nkumva atari byo byaba ari byiza kurushaho ndumva nabandekeye aho hanyuma ibindi turakomeza murakoze urakoze cyane ndayishimiye ngira ngo niba noneho Tom yiteguye twamuha umwanya nawe akagira igitekerezo atanga kuri iki kiganiro ni ikiganiro buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga ikintu ashaka ubwubahane Tom Ndahiro niba bikunda wafungura mikrofoni yawe hanyuma na kamera ukatubwira igitekerezo cyawe nawe tuguhaye ikaze ngira ngo watu niba utwumva watanga igitekerezo cyawe ngira ngo hari mikoro ye irafunze ariko ibyo yaravuze ndayishimiye wamwumvishije ngira ngo wamusubiza wamwumvishije wewe bora avuga ati ese amafaranga y'umutekano ni ngombwa kandi ndi mu gihe cy'amahoro ariko ntekereza ko ntabwo ntusubiriza abari mu buyobozi weho wa no kuvuga igitekerezo cyawe turimo turungurana ibitekerezo ariko ntekereza za kwa amafaranga ahabwa aba bantu barari rondo kugira ngo nyine bashobora kurari rondo barare bareba neza umbo sinzi impamvu aho ngaba batagira ariko twebwe nk'iyo tujye mu muganda basobanura ko nyine iyo hageze ikibwe aba bantu bo barayi rondo mu by'ukuri bagombye kugira icyo bishyura kuko niba bahembwa nyine nta kintu cyagombye kwibwa kandi bahari nyine niyo mpamvu bayatanga donc ntabwo ari ikibazo cy'umutekano ujyanye n'intambara no mu gihe cy'intambara ahubwo ni umutekano byayo ndi nawe mukanya avuze ati ese abasore kubera akazi kubura akazi hazaba ubujura hazaba ibiki donc ntekereza ko ayo mafaranga ari ayo kuri urwo rwego ntabwo ari urwo rwego rw'intambara ibintu by'ipatante ntekereza ko ipatante bitanga rimwe mu mwaka donc iyo ugiye gutangira hari amafaranga nabajije justement kuko hari abantu b'urubyiruko bamugezaga icyo kibazo nkavuga ni reka duse dukore nk'abakora igerageza turebe ko ubwo bucuruzi bwashoboka cyangwa ari activite mwashobora gukora donc iyo patente ntekereza ko bayitanga rimwe mu kwezi iyo umuntu agiye gutangira umushinga agomba gutekereza akavuga ati mbese ibyo ngomba guheraho by'intangiriro ni ibihe ntekereza ko ipatente iri mu mafaranga y'undi muntu agomba gutekereza ko agomba nayo guhita atanga ariko itangwa rimwe mu mwaka ntabwo itangwa buri kwezi amafaranga y'ibishingwe yo n'ay'umutekano byo ni ngombwa kontekereza ko habakorera haba hakeneye gukorerwa isuku abantu bagomba gutwara ibyo bishingwe kereka niba hari indi misoro yindi irenzeho ariko ari ay'umutekano ari ay'isuku byo ni amafaranga rwose njye mba mbona abantu bagomba gutanga kereka ni patente nzi ko ari rimwe mu mwaka kereka niba hari indi misoro yaba irenzeho wakavuga ati rero iki iriya programme BDF uyu ari comment nigeze gusoma umuntu avuga ngo twabujije abantu ngo tubuze abantu ngo kujya gufata ngo amafaranga muri BDF ngo tubabeshye ngo tuzabaha intuza ibintu nk'ibyo nibyo navuze gufata ibintu by'ibihuha ukabita aho ngaho ugashinja abantu ibintu bitabayeho nk'uwo muntu ubanditse nka comment yumva nibaza ababikuye he nemaze kwisoma mu kanya njyewe igitekerezo mfite cyo gufasha urubyiruko nk'uko nabivuze navuze ko hari ukuntu hari iriya myuga inyuranye yafasha urubyiruko kuzamuka kandi ni imyuga dukeneye abubatsi bubaka imihanda dukeneye abubaka amazu akomeye atari amazu nagiye mbona bakira abacika cumi akamara imyaka icumi cumi n'itanu akaba yasenyutse dukeneye abantu bakora intebe ibitanda hari ibintu byinshi bikenewe abantu bagomba gukora urwo rubyiruko rero njye ngatekereza ko niba bahawe ubwo bumenyi ngatekereza ko icyo leta igomba kubafasha nk'uko wabivuze uvuga uti nta gishoro dufite ntabwo dufite BDF dusaba nibura kuba dufite harya byita iki uravuga icyo ugomba gutanga nuko iyo ugiye gusaba muri BDF uzanyo batowe ingwate ugomba gutanga ingwate ariko rimwe na rimwe hari ubwo bisaba ko ingwate iba banki iguhaye amafaranga kuko yabyizeho ariko njyewe uburyo ntekereza bworoshye bwo gufasha urubyiruko kubera ko ibyo bya BDF byamaze kugaragara ko bidakora neza kubera ko
nkurikije uko numva urubyiruko rwinshi na ruhora rwira amatavuga kugenda bitakora nge proposition natanze mbona yakorwa yanafasha urubyiruko nuko igihe urubyiruko rumaze guhabwa ubumenyi mu byukuri leta yagombye bagombye kwishyira urwo rubyiruko rwarwo rugomba kujya mu cooperative ariko leta ikagira amafaranga ishora muri za cooperative donc nko kugura ibikoresho donc aho kugira ngo naye nabonye icyo gitekerezo nakibonye maze kubona mini muri gahunda leta ifite yo kuzahura ubukungu nyuma ya covid bavuga ngo bazajya baha umuntu ibikoresho ibyo bintu byo guha urubyiruko rwarangije kwiga ibikoresho twasanze bidakora kubera ko ngira ngo abajyaga kwiganya bavaga muri wawa bahabwaga ibikoresho ariko baza bageraho basonya muri cyumweru akabara bigurishije ko atabonye cyakora ariko ibyo bikoresho ahubwo leta yabikosongereza hamwe akaba cooperative y'abubatsi akaba cooperative y'ababaje akaba cooperative y'abakora bya ICT noneho muri ntara tuvuge wenda bagakora project de pilote muri buri ntara agashyirwamo ibyo noneho abana barangije bakajyayo ibirakabibonetse bikaba ari umuntu akabazi ko niba ashaka kubaka inzu azajya kubaza muri cooperative atazongera gufata umufundi ku ruhande nuvuga ko abantu bubaka bagomba kwendekesha muri cooperative noneho cooperative ikagenda ibaha iyo mirimo yo kubaka yabonetse hirya no hino bakayikora bagahembwa bakagira amafaranga bakira bashyira mu isanduku y'umugabane bagasa n'abagenda bagura imigabane ku buryo imigabane bagenda bagura izageraho igatuma cyacu ni cyabaye cooperative gihinduka societe ikomeye no mu bindi bihugu byatembere niko byagiye bikora abantu bagatangira bishyira hamwe bakagenda mu make bagenda binjiza bagura imigabane hamwe bakazagereka ikagira umugabane shingiro mugari ku buryo bakora ibikorwa bikomeye byanirabwaga byo kugira abantu bakaguka bagakora no hirya hanze y'igihugu cyacu ndongo nyintekereza muri ubwo buryo bwo gufasha urubyiruko guhorwahera ama cooperative akazabyara ama societe ari ibyo byarufasha gutsinda ikibazo cy'ubushomeri iyo ngwa iracyagoye kuyibona nge kuri nge ngasaba ya mashuri atanga imyuga yigisha imyuga bakayashoramo imari urubyiruko rwinshi rugahabwa imyuga inyuranye dukeneye mu buzima bwa buri munsi hanyuma kubakwa n'amakoperative ariko amakoperative acungwa neza kuko amakoperative dufite amakoperative menshi mu gihugu cyacu ariko usanga acunzwe n'abipe abantu bayagize mbese abantu bagenda bakirira ni bya bintu nigeze kuvuga kare mu gihugu cyacu dufite ikibazo cy'uko umuntu bamuha gucunga iby'abandi aho kumva ko agomba kubicunga neza kugira ngo ateze igihugu imbere nabo bari kumwe biteze imbere akumva agomba gushyira umufuka we akitekereza ko wenyine ntatekereza abandi igihe tutaragera aho twumva ko tugomba gukunda igihugu cyacu kigomba gutera imbere kandi gukunda igihugu cyacu ni ugukunda undi munyarwanda ni ukureka undi munyarwanda akabaho mugafatanya mugateza igihugu ariko baguhaye gucunga ibyabo ugakura mu mifuka yawe buriya ni ikibazo gikomeye ubuhombeje igihugu ibintu byakorwa urumva n'ibyo niba mvuga umurongo wanje wo kubona uburyo ibibazo by'urubyiruko twabikemura utandukanye n'umurongo wa FPL igitekerezo cyanjye ntanga cy'uburyo mbona ikibazo cy'ubushomeri twagira mu gihugu cyacu nge mbona ari uko nguko reka twongere turebe turacyari kumwe na Tom Ndahiro nawe aze mu kiganiro cyacu twamuhaye karibu twagwahaye ikaze Tom Ndahiro niba uri kutwumva watanga igitekerezo cyawe abantu batanze ibitekerezo basaba ko hari icyo nawe wabivugaho muri comment ndi kubibona gusa abantu nabo bari muri comment twabasaba kugira ngo mumenye ko uyu muntu atanze igitekerezo cye cyangwa se atanga ibitekerezo bye nuko abyumva nta mpamvu rero kugira ngo dutukane ibyo ntago ari byo kuko muri demokarasi ntago ariko byakagenze ngira ngo rero Tom Ndahiro niba twumva rwose twaguhaye umwanya kandi n'abantu bashaka kukumva muri iki kiganiro tuguhaye umwanya wafungura ijwi ryawe na kamera hanyuma tukaguha umwanya wari wigeze gusaba ijambo twaguhaye rero umwanya ako ndabona ko mikoro yiwe igihigeze igifunze irafunze kandi namusabye kuyifungura ngira ngo niba bishoboka igihe cyose urabonera umwanya uratubwira tuguhe umwanya ntago tukwima umwanya hano ni muri demokarasi hanyuma rero haracyari ibibazo byinshi abantu barimo babaza bitandukanye harimo abagiye bavuga bati Tom Ndahiro nawe ni navuga tumwumve atanga igitekerezo cye abandi bati leta nishyiremo imiyaga rwose kuko kubashabitsi bagitangira biragoye ubwo niko nkako yashatse kuvuga ati nibashyiremo imiyaga undi witwa Edita Mbabazi yavuze ati ahubwo na Tom bazamuhe ikiganiro kihariye nta kibazo rwose tu nekeza kandi no kutwumva tumuhaye karibu
natavuga muri iki kiganiro tuzamuha umwanya ikindi gihe nawe tumwe ikiganiro cye kihariye hanyuma aganirize abadukurikiye muri kano kanya byari byiza ko yatuganiriza n'ubu ngubu kuko arahari ndimo ndamubona kuri Zoom ariho hanyuma abandi batanze ibitekerezo n'uwitwa Eugene yavuze ati Tom rwose mucuti wanje gwino barimo baravuga bati Tom gwino undi yitwa Kaiza Inosa yanditse ati kubivugwa siko uko bivugwa siko tubikora gusa akarimi keza karareshya sinzi ni akande aha undi yanditse ati nkanje sindi mu gihugu ariko mba ntekereza gukuzana ubumenyi na experience ngenda nkopera ariko sinsaba kwiga neza ingaruka z'igihombo business irigwa icyangwa se ubwizagira wenda ariko yari yanitse ngirigwa undi yitwanya Alexi ati ubundi umuntu utangira ubucuruzi adafite igishoro kigera kuri miliyoni 5 nta musoro yakagombye gutanga yazamuka akabona kwishyura imisoro icyo ni igitekerezo cyawe uri wese rero hano ibitekerezo byo ni byinshi ariko wenda